Ahubwo uzi ko iyo umuntu katangiye kumugeramo abona ibintu byiza. Ibiki se cyarukwe? Uzi ko ugenda usaza uba mwiza cyane. Ndakurahiye. Ndi mwiza? Ni byose koko. Uri ikizuba zuba manica wambaye amasogisi. Yego disi we. Ariko nawe ntiworoshye ni ukuri. Nibyo. Mu gahanga kawe ndahabona amaterasi meza. Ese waretse tukagurana ibikombe tunyweramo? Kubera iki se Nyine cyarukwe? Ndagira ngo nsomere aho wasomeraga, kuko ngusomye mu kabari bakurnywa. Ariko waretse inzoga cyarukwe? Are ubwo rero uragira ngo ujye winywera wenyine, ibyo bisubizo aho bivanye. Igihe rwose aho kugira ngo ngere n'aho nibagirwa uko natashye nazireka ni ukuri. Ese ko urukweto mbona rumwe, urundi warushyize hehe? Ndushyira hese? Hari urwo wambikije? Ntibishoboka, urukweto rwanjye se rwaba ruri hehe koko? Ibyo ni ibyo uba utangiye. Ubundi kandi se niba wibuka neza twazanye rwambaye? Muri kirya gicuku uko twari tumeze nari kumenya niba wambaye urukweto cyangwa warutaye. Ah, urukweto rwanjye niruzimire intambara irarota. Ko nshimye se ko wari wakarabye unambaye imyenda igaragara ko imeshe, iyo baramuka babonye ya mugondo cyarukwe? Bari kubibona gute se narengejeho ipantaro ifuze? Kereka iyo wenda iyo nibagirwa nko gufunga lisani, wenda nibwo bari kuyibona. Ariko uze kuzana nyifure cyarukwe. Buriya sifuze ntibyatuma hahandi imbeba yariye hiyongera.